بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Uyu munsi turigira hamwe isomo rya 10, isomo rya as-sukun. Amasomo yabanje harimo harakat na at-tanwin, uburyo zikoreshwa, huruf al-madd wal-lin. Uyu munsi turarebera hamwe as-sukun. As-sukun bisobanura ijwi ryagiye rigaruka cyangwa se ijwi rituzuye. Ijwi rituzuye ntabwo uryuzuza nyine nk'uko byumvikana mu nyito yaryo. Kuri buri nyuguti yose yajeho as-sukun. Mbere yuko tugera ku isomo rya as-sukun, hari ibintu by'ibanze umuntu aba agomba kumenya mu mategeko ya Qur'an. Tugomba kumenya hurufu al-qalqala, inyuguti navuga ko ari inyuguti zikunda kuzaho sukun, ariko bigiye muri mu mategeko yo gusoma Qur'an babyita nyiramubande cyangwa se ijwi ryagiye rigaruka. Ijwi ryagiye rigaruka risa nkaho ryumvikana rigenda rigaruka. Ushobora kubibona hagati muri aya, ushobora kuribona ku mpera za aya cyangwa se ku nyuguti, nkuko tugiye kubibona muri isomo ryacu rya 10. Nidusoma turaza gusoma zimwe muri izi nyuguti uko ari 5 zikubiye mu jambo Qutba Jaddin. Qutba Jaddin. Isomo ryacu riravuga ngo hamza fatha ba sukun abe, hamza kasra ba sukun ibe, hamza dhamma ba sukun ube, hamza fatha ta sukun at. At urukumva ko tuvuze at, ntabwo tuvuze ati cyangwa ati. At turakata, tugakata ya nyuguti ifite as-sukun. Hamza kasra ta sukun it, hamza dhamma ta sukun ut, hamza fatha tha sukun ath, hamza kasra tha sukun ith, hamza dhamma tha sukun uth. Twagera kuri ya jim iri muri za nyuguti 5 za qalqala tukavuga ngo hamza fatha jim sukun aje, hamza kasra jim sukun ije, hamza dhamma jim sukun uje, hamza fatha ha sukun ah, hamza kasra ha sukun ih, hamza dhamma ha sukun uh, hamza fatha kha sukun akh, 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 hamza kasra kha sukun ikh, hamza dhamma kha sukun ukh. Kuri dal, dal nayo ni imwe muri za nyuguti, turareba uburyo ihinduka. Hamza fatha dal sukun ade, hamza kasra dal sukun ide, hamza dhamma dal sukun ude. Wenda turebeye hamwe ku yindi nyuguti muri izi nyuguti uko ari 5 ya ta, iyo tuyisoma turavuga hamza fatha ta sukun ato. Ato ntabwo tuvuga ati cyangwa atu, tuvuga ato, tugasa nk'akantu kazamo o, akantu kamera nka o cyangwa e mo hagati, akantu kameze nka o tugashyira kuri ya ta yacu. Hamza fatha ta sukun ato, hamza kasra ta sukun ito, hamza dhamma ta sukun uto, hamza fatha dha sukun adh, hamza kasra dha sukun idh, hamza dhamma dha sukun udh. Adh, idh, udh, ab, ib, ub, at, it, ut. Gukomeza.